Gato. None se we ntiwavutse kuri so na nyoko? Genda gake. Oya, nari nkoze hano mubwira ahumeke. Baragutse. Aho niho nashaka. Wabaye we. Usanzwe. Paka atari wowe warujemo. Usuyakuye uzajya usoma mu myobo. Iyo Uzajya ujya mureba hirya basi. Nawe aryame areba hirya. Incanga mu mutwe ndakubwiye. Wempereza aho ngaho. Naguhaye amafaranga 200. Reka n'ibyo biceri se nka 15 ugende. Ngo ntazongera. Cumi na. Tangire rero ntabwo ari ikiganiro gusa, bisa nkaho turi abakinnyi ba filime uko mubibona, nk'uko ubushize dushaka kugira ngo twibasire abakinnyi ba filime kugira ngo bateze imbere urubyiruko, ari abahungu ari abakobwa, dore ko ejo bundi bazabashinga ikirenge mu cyabo. Aba ngaba mureba rero ngira ngo murabazi, uyu ni Mutoni, uyu akaba ari Scovia, ngira ngo murabazi ko ari abataalamu mu makinnyi ya filime. Ariko rero ubu ntabwo tutagiye gukina, usibye ko mbakoze presentation, ariko mbabwira ni mu mikino dukina rero ngira ngo muzi ko Mutoni akina ari musheri wanjye, akina kabizu uretse gato. Ariko rero urakoze cyane, ariko mubwira nti hagati aho ntihagire ingingiri ugira, dore ko dufite umushyitsi mukuru hano akaba ari Scovia, nawe ashobora kuba ari inshuti yanjye, ni inshuti. Inshuti se mu rugo ntabwo ari magara cyane, ariko bishobora kuba birenze amagara. Se inshuti yawe nk'umugore wawe ni inshuti nyabakiza. Nawe dushobora kumuha akabizu kubera ko ari inshuti. Nakandi narabikubwiye ko iyo mirongo nzayica. Kuri kubigira se useka ugasanga mushiki wanjye n'umugore wanjye, hari umuntu urongora mushiki we? Nase ni mushiki wawe nyine. Uraseka ugasanga mushiki wanjye witwa Nyesi, ariko ntabwo ari byiza. Wowe seka nk'uko uri umugore navanye ahandi. Uraseka ngasanga umeze nka mushiki wawe. Ngo ni ukuvuga ko nshobora kwerekera niba uje kuri Scovia nawe nkamuha gake hano. Oya ni bibi, ni bibi. Umuturanyi. Umuturanyi iki? Umuturanyi bimeze bite? Nk'ukuntu izuru rituranye n'umuntu. Ngira ngo avuga nabi ariko sinzi. Muri muranshanga mwebwe babiri. Kuko nshanga ibyanyu ibyo bushuti abaturanyi nta na kimwe ndi kumva ubundi. Turi inshuti twaraturanye mbese kabisobanuye. Mubwire yumve. Twaraturanye. Kandi abantu baturanye. Ase abantu guturana bivuga ngo egara kabizu. None se ko ntari umucamanza. None se mudaherukana. Oya muri ibi bihe muri ibi bihe ukagira so. Nta byo kugira so. Isohoka kambyarira umukobwa nkawe. None se we ntiwavutse kuri so na nyoko? Sari igitangaje avuze kidasanzwe. Umusore arakureba agasanga. Rero wa mukobwa niba ari ibyo. Ucunge neza. Ucunge neza kandi nawe. Iyo minwa yawe uva mu mwaka bizu. Ni yawe ndabizi. Wirengagije muri iki gihe. Noneho niba acunga neza uzatuhere umuzamu. Igihe ugiye ku kazi asigara arinda. Nubwo naba nanjye mfite konje urinda urugo. Hari urugo se rutagira inshuti. Iki cyari kuri mu biki? Ndikubwira arinda urugo. Tumuha akazi. Urugo. Ako se ibiko kumubera aho atari abaye ibyangomba kubyigaho. Mbaye uko iwanjye ndavuna. Uravuna? Niko nkubwiye. Ntabwo akuzi. Nawe kandi witonde, ucunge gake. Nese ushatse kuvuga iki? Tabiki. Nitonde. Nditonze basi. None nitonde mbere amabinga. Kwitonda ni paka kwifata neza. Oya none ni witonde ibintu byo kuvuga ngo abaturanyi ngo winzurana. Wowe aho ugenda uturana n'abantu ntago mubi inshuti. Mbibumbwire. Nase guturana nawe kuri niba uri umugore niba uri umukobwa ntawe. Genda gake. Oya nari nkoze hano mubwira ahumeke. Genda gake. Ndabona ibi bintu bitazasobanuka. Ntabwo bizasobanuka ariko nzabigusobanurira. Arya ngo yitwa nde? Yitwa Scovia. Aze kumuvugira umunwa we. Ariko wavuze nawe. Uri umunwa we. Cyavugira rubanda. Navuze kuri vuga se. Nagira ngo nkumve wo byivugira witwa Scovia, uri umumama, uri umukobwa, uri iki muri ibyo byose. Waba umuturanyi ntabwo ejo nagukenera ndabyumva, ariko nanone guturana ntabwo guturana n'umugabo. Ese nkubwire CV yanjye yose. Ngende umva wana. Oya wimubwira. Umva, umva mperekeza ni A B C D. Mperekeza inzira yakuzanye winjira hano ntabwo wayisohokana. Wahayobewe se? Wimwirukana n'umugabo. Wahayobewe. Uzi ko amaje ngo mvuge izi ngo nabuze izina rye. Ni ukubera ibihanga nabuze Scovia. Watuje mwe kunshyira hagati nk'ururimi ndabigamye. Wowe ikintu nkubwiye guma ntumuherekeze inzira muzanye niba yamunaniye kwisubiza. Uzi twarahuriye he ariko mada. Reka kubwire wumve. Ndi umugore we ariko wowe icyo wakora cyose uzitwa ihabara. Aho ni unashaka wabaye we uti iri habarara ayo menyo uvuga nzayakure yose n'abo basekeraga. Ahubwo we nushaka umva nushaka mada hano ndi mu rugo rwanjye uretse gato mu rugo rwanjye wasanga ari warubanjemo wenda aruko hanyuma katari we warujemo usuyakuye uzajya usoma mu myobo iyo myobo ahubwo bazuyo kuko niwe nabampemukiye wayimuhariye sakiri nge ndi kubaza kubaje hano uzi ntaje mu buhe uri ka fish oya reka mubwire mada ntabwo waje kunyigishiriza mu rugo iwanjye haguruka uzarwana n'umugabo wawe haguruka niko nkubwiye uretse gato nkubwiye ubundi naricaje turavuga wajyande kujyana ikiganiro nawe nta n'umwe ndi kugira inama ndi ngomba kumwicaza inzira yakuzanira yize umugore yicaza undi ndavuze ngo reka ngende ariko haguruka ugende ikibanza muganire reka icara haguruka ese bite byawe reka ngewe ngenda merekeze duherekeze basi none se wowe nawe urugo rwawe rwibagiwe ntabwo we ntabwo ari ukurwibagirwa duherekeze tumuherekeze ushaka gutuza ntabwo ndagatuza okay haguruka sasa wowe Wise niwe gatuza. Umva nta magambo menshi. Umva. Uyu nta mabere nta gatuza agira. Ariko witonde. Nitonze humura. Okay ngaho bye. Mayi muturanyi mwiza. Bye. Reka mvuge ibyo uvuga. Bye muturanyi mwiza. Bye bye. Kandi wa mugabo we. Bye she. Reba hano wa mugabo we. Icyo uzanzanira muri uru rugo. Icyo uzanzanira. Noneho urashaka nzakuzanira ihene. Icyo si umva muri make sinzi ngo nzabyakiranye iki. Ndakuzanira abantu kabanga. Banza wumve umushyitsi n'umuturanyi. Ubu bizo kuba ari umuturanyi bihuriye no kuvangura amasomo. Ibidukikije RDB yaragowe. Ubuse ibi ni ibidukikije. None se nyine ahubwo se nkubaze. Wenda se ningagiye wanzane ngo ajyaza abayisure. Umuturanyi. Akwizana amadolari hano. Ariko nawe nawe yakuzanira iki? Ko ntacyo ndabona uhaha hano ngo umuturanyi yaguhaye. Uhaha. Niki nyina guha hakura mureba na kariya gatuza ugasanga karoroshye warebye yewe wararozwe byararangiye burundu ntabwo ari ukurogwa wararozwe mbabarira narozwe he ikindi ariko niba ushaka kuzamugira kereka niba ari uzajyana nawe niba ari aka kanwa kanye karozwe ndabyemeye chérie nayo menyo nzayakura niba ushaka kuzajya wijura gutanga iminwa ahantu hose ubonye Use wigeze usoma ndakuruma. Umva niko nkubwiye. None nuko yakura kugira ngo mere nk'inzoka ntazajya njya. Bari abakobwa ntabwo bazajya kukubona wenda. Wasanga wasekera neza. Ngapfa nkavaho. Gupfa se bihuriye no gukuramo amenyo. Gukuramo amenyo ntabwo biva ko uvuye mu buzima. Noneho azajya aza aryame ari. Nzongera namubone hano rero. Oya muwabari. Nimushaka intambara. Uzajya ujya mureba hirya basi. Nawe aryame areba hirya. Incanga mu mutwe ndakubwiza. Icara utuze ubaka urugo rwawe apa n'ibintu by'ihabara gucanga se urusima uri kubaka nangwe uri kurusenya urancanga uziza gucanga urusima uri kubaka nangwe uri gusenya urugo ubu koko urareba ugasanga abaturanyi uzabanga bikagereza ubuse koko kwa Yesu Kristo wenyine ese ko nta mugabo ndabona hano ngo numuturanye Nyagasani wowe abakobwa bonyine nibo baturanye tugira hano Nyagasani wamanuke ku mutwe w'uyu mugore n'ibyawe byakunaniye mu rugo rwawe ukamanuka ku mugore unzanaho inshoreke hano Utaha rero nzambara training musaze naramutse neza koko ngubaze muto chérie mba ngubwire nta bya chérie mva ubundi amabere yawe ni meza kurusha yuriya gusa ibyo bihuriye turebe ariko reka ngubwire wowe uranani uba ngubwire kuko Imana ije ikaguhana ikagumanukira ku mutwe wowe umva ndakwiyamye mbabara mva n'amagambo dore kunangise niba ari ibyo inkwano zanjye we inkwano ntabwo azigaruje se ntabwo azigaruje gute uri noneho inkwano ndi kugaruza se amahembe y'inka natanze inka amahembe niyo yagarutse nangwa amaso nangwa rwarumwa rwayo uzi n'ubwo kw'amaguru yagarutse none niba amaguru ataragaruka dukomeze dukundane bana amagambo dore ishimwe kabyara abagore bateye imbere none iri ni iterambere hanyuma ahubwo nuko kudakubita ni no gusiba wowe wari wazanira umugore undi umugore mu rugo ako nagasuzuguma no kumbona ushobora kugarura yanjye yanjye ubusinzi nka uti. Yangeso yanjye ya kera nakunyuka. Yego nyuka. Nubwo ntabashije kwinyuka. Amashereka ya mama wawe akikora, amabinga ya so akajegera. Ntunuke. None kubwira so ko afite amabinga. Ntunuke. Kandi ikindi ntuzanemo iby'ababyeyi banjye hano. None ko nagukunze, we nakunze so ntabwo rero ukuntu ateye. None wimuvuga rero. Ufite ababyeyi se? Bariya ni ababyeyi ushaka kumbwira bariye inka bakaba bavuga ngo bazagarura amahembe bazayagarure. Kumusanze mu nzira namwereka mushe uranzi kandi nkikurongora utarazana imikanyari uranzi. Nazana iminkanyari. None si ibi ni ibiki? Ubu noneho utangiye kumbega ko mfite iminkanyari. Ntabwo nkubenze ahubwo nakwerekaga umuntu ushaka kujyaza. Udafite iminkanyari mbese nawe uje kunyereka. Oya nuko nawe ureba nawe. Ese nkorohereze. Nyorohereze. Hari ukuntu wazamusanga wenda ukagenda nkamenya ko nta mugabo nyigira. Byabaho. None se nanyereka nkorohereze. Uzahukana iminota 3 gusa ndebe nkwereke ukuri icyo ko mugenza izangezo zanjye za kera zagaruka. Nkwereke Scovia we genda sha. Umva tetwa niko nkubwiye. Ngo netwe. Tetwa? Ese ndinda gutetwa nguzi. Mbaba Scovia ntumuzane muri uru rugo. Ababyeyi bateze urugore. Kuko netwe ngewe ndi umugabo kweri warongoye nkamutanga. Ariko amagambo dufite hano turi buyarye. Ubundi urakora nta urajya ku kazi ntujyayo. Kone abantu babakwe bari. Ndimo ndakubaza. Atu urasanga ari bana kwanduje agenda. Vaho genda. Oya guma aho ngaho. Scovia se kutamubwiye ngo vayo. Kone nzoga zanjye natanze ngatangwanyu uko nibigabo biza nuko. Ndimo ndakubaza urakora cyangwa nta uri bukore. Biguma bijya kunyara ibi bindi byose bigira binde. Ayo magambo yawe ndayari. Urambwira nabi. Ayo magambo yawe ndi buyarye umunsi. Urarya ko ufite amafaranga 2000 ushaka kugenda. Ntabwo nzaho uba wayabitse kuko n'ubundi urampisha genda uyaza. Icyo kiyamaze nangaye. Genda uyazane yewe duhahereke amagambo. Babarira Scovia. Wajyana indirimbo y'igihugu umuntu abyukira kuri radio yumva. Ariko wirakara. Wajya ukazana amafaranga tugahaha. Ngewe mubwire nubwo nagwaye akabizu ushaka guha akabizu umubiri wose ngagusoma. Ahubwo ugiye kuzajya ubanza ukarabe ku munwa ku buryo nonansoma nzajya amenya ko nta kibazo cyangwa ngwe na vi mu gihe ushiraho. Reka niba ari iki gitero cy'indwara yaje ukahama nayo ukatsindwa kubera n'amagambo mabi uri kumbwira yitwa niba ari ego mugabo mwiza niba ari Scovia ni corona yarateye ngaho tubireke. Zana amafaranga ko amagambo turi kuvuga hano nta kintu ari bwinjize na ariko ikintu kimwe mubwiye zana amafaranga umuntu ahaye nicyo musabye nta kintu aho kucyumva n'amafaranga kurusha umugabo. Umugabo ndamukunda nuko yambereye ikirumbo nako sore. None se reka ngo sore nuwa hehe none uzanye uwo mugabo nuwa reka nkubaze urankunda n'umubiri wanjye wose haleluya urankunda ariko wararozwe nta muntu wigeze agera hano ngo ndoge ahubwo ngiye kumukubita nta muntu wandoze rwose. Andoga wowe waruga gasi ni nagasi byo waruga amacinya ahubwo ntumbaze ukuntu Scovia baragukunze wandogeye corona kwiteye ubwoba koze wa mugabo we umwingize wajya ukazana amafaranga none uranyemerera uzajya wambara agapfukamunwa uzajya ukaraba intoki buri kanya ukogesha n'isabune cyane uzajya ureka guhoberana na ziranjirwa z'abakobwa bagezi baz'abagabo bagezi ahubwo wowe none se oya buriya Scovia ndamuretse. Reka mbaze nzamusanga iriya yari ariko nisanga n'agapfukamunwa afite njyewe ntabwo byumvikana ariko nusanga kambaye bizagenda bate uzajya uhobera abagabo icyo ari ikintu kimbabaza dore agatuza karatunutse kubera abagabo guhobera dore ukuntu watumbye dore izi nkomu ndeba ni mbi sana kubera iki baragufata bakagusumira uranyemere baragusumira cyane. Umva amagambo uri kuvuga nta wemeye kuzajya ubabwira bakagira buhoro. Yego ndabyumva ngaho ugenda nyine genda uzane umuntu ajye guhaha ntago amagambo turi buyarye. Ugiye basi ugiye mu kikoni ndagusanga jya mu cyumba basi nibyo bindyohera nibyo binshimisha cyane ariko use ntabwo uri buryame turaduhagaze nk'iki genda yewe uzane amafaranga duhahere amafaranga. Abari bari hano se bagiye he? Kodi yewe abantu usize aha ngaha aka kanya baragiye. Abantu aha ngeze n'amahirwe n'agapfukamunwa kanjye ndakabonye. Yewe ni karibu. Ese wa nari mu cyumba nari. Wari mu cyumba? Yewe udutasi tutatunubaye karibu. None se nta nubwo nicara. Icara gato icara. Umva, none se ko naje kureba ya mafaranga. Reka. Yego. Cece wa mugore yagiye kera kera. Umugore wa mahane. Amahane gusa. Uriya mugore umutunze ute? Ai. Njyewe umva ahubwo ngire ngenda atanansanga hano ko yaranyishe. Yarakwishe. Umva ntago ntabwo nzongera kugaruka. N'ubu ngubu ngeze mu nzira nibuka ko nasize agapfukamunwa. Nje nikandagira ngo ntasanga yicaye muri salo. Ubu rero kamubwire. Si ku manywa? Ntabwo uri burare. Impereza se. Ubu ni saa ubu saa. Umva wewe maha hanyuma ibindi bimbwe najya kuza asange nibura nanayafashe nitamaguruka. Ikiro cy'umuceri nangahe? Sibyo muceri ni wowe usaba ko nsaba amafaranga. Sinaguhaye 200 ejo. Kuse 200 200. Uretse mbanze nkubwire nugenda ndakoreza kuri mobile money 50 francs 550. Senkani sitagura na miti ariko nawe. Miti akwibuka ko nigeze kuzuka nkasanga ntiwanteguriye n'icyo kunywa n'icyo ngurisheri wanjye. Unambeshya ko udafite umugore. Uzi ibintu umaze kumbeshya. None rero umugore yarankubitiye hano iwawe. Ako wowe kuki utamenya aho iterambere rigeze? Iterambere ni iryo kubeshya. Aho kujya ujye kugura ibishyimbo bikiro. Ahubwo abatekamitwe babaye benshi. Urumva se ugura mitiyu y'ibishyimbo. Ikiko kimwe banza ari zana 300 renge kubigura vuba umudamu. 300 nyine niba ufite narengaho yambi ukakata igitunguru ugashyiramo ibizi byinshi ugasubiza ntufite ubugari se uri gutinda mu byo uvuga azasanga utarana umva wampaye amafaranga ataraza koko ejo ndaguhangaye ibyo wampaye wempereza aho ngaho naguhaye amafaranga 200 reka ibyo biceri se mpa 15 ngende ngo ntazongera nyine bwose ntabwo uri kubyumva ariko wibuke ko ubushize naje no gusura nta fanta wampaye nta kintu nta nubwo wanyakire ngo uri inshuti yanjye buriya rero none se ngubu wa 15 waraye kangahe wampaye angahe waraye kangahe nose uyamara uko naraye cyangwa uyama kuko ndi inshuti yawe na 15 no kurara birimo ngewe nawe umva oya ibyanjye biribwa n'aba usanga utaranayamba ibyanjye biribwa n'abahanga ntabwo utaraye ntabwo byavamo mereza atansanga hano atanankubita nugenda wa mugabo ari hera araje nyabura ariko akazakaga bahu oya yaraje wa mugore ushaka iki hano yaraje ayagahoma munwa kawe umva wa mugore niba ari impamvu ushaka urazibona umva itonde nkubwire yaraje kubwira ko atazaza reka nkubwire oya umva reka ushaka kurwana ushaka kurwana yaraje kukubwira ko atazagaruka hano ndavuze ngo haguruka ariko yaraje kukubwira ko atazagaruka hano wowe urabizi ko nakwifasha oya yaraje kukubwira witonde wa mugabo nzagukorera iki bye ntuzagaruke reba hano nzagukorera umweru ntuzareba neza uva mada ejo n'ejo bundi nugaruka uzabonera ikintu hano yego mada akanya gato ngiye uhita ufatirana ariko baye reka da amazi wamuteye inda wenda ngo ari kukwishyuza ufite ikihe kibazo reka da inda narekubikiye wowe ariko we ntabwo ari yayigeraho ntabwo tumaze umwanya tuganiriye neza ukavuga ko utazongera wa mugabo ufite ikihe kibazo mu aravuze ngo ntabwo azongera kugaruka ariko azajya agaruka ku cyumweru hari konje urananiye ibi bintu ndanabikuye inama z'abantu bakuru baturenze urumva yatangiye kubanza ari hanze uragira ngo nzakore ikintu kitari cyiza nzakore ikintu kitari cyiza ikihe untumye ku isoko nta nubwo nta n'akanya maze ntarabutse urongera muhamagaye ntabwo uzongera gutuma basi uzajye wituma ahubwo nawe uzajye wigirayo mbere yo kugira ngo nzajye nituma none se nguvuga ngo urituma none se uzajye nguherekeza singusize wambaye intuze ikote ubaga akanya uhise ukuramo mbese kugira mwereke ko uri ndigabo oya cyagenda guherekeza nagiye mu cyumba nsanga hashyushye umva ni akazi kawe niyo bizajya ngo nagutumye uzajye wituma rwose ni akazi kawe reka nigende njye kwitekera ni akazi kawe icyangombwa nuko nzambona ibyo umpahira uzajya uyakomanda uko ushaka genda mbega ishyano nzakwereka nzajya nguca inyuma kubera ubwo bunwa bwawe ntabwo ufata nk'umugabo ntabwo unyubaha nta cyubahiro ubuse ni igiki usumbya abandi bagore wifashe nk'akarakari wifashe nk'ifirimbi wagira ngo uri inzogera nzaguca inyuma nguca inyuma n'uyu nguyu nawe ngo ni Scovia nawe aca inyuma umugore we umugabo we ducane inyuma ducane ahazaka umuriro uzi inyana zitumoja y'ibitu abandi baguru barenze iki se niba ufite amabere nabo bafite amabere niba ufite igituza nabo bafite igituza niba ufite umunwa nabo bafite umunwa wo kuvuga niba ari gutukana nabo baratukana niba ari guhagarara nabo barahagarara ni igiki urengeje abandi bagore? Ejo bundi ko nakubonye uva mu mujyi uri kumwe n'umugabo mwicaranye muri bisi, ubwo se uriya mugabo mwavuganaga iki? Ariko de ngo udafuye indi ngo ntabwo aba amukunze. Niba unkunze ukaba umfuhira nanjye nzabyiga nanjye mfuhe. Karabasi sikamusetse byose ni ibiki? Buriya si ubwino. Bobole, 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 bobole. Karibu baba. Jambo, jambo, jambo. Jambo, jambo. Babu jambo. Ni wewe? Unaleta mteja. Unaleta mteja. Hapa anakuja kutafuta.